Uwa mbere arasimbuka ngo aroga agereyo, ntiyagarutse, yaciye apfa. Ngewe nkiyumvira nti urya yagiyeyo arimo guca hasi abo bageze kure. Uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, bingeraho nsigara njyenyine. Mvuga nti none nimba bagiye ko ntawe uzamuka ngo anyereke ko ari gupfa cyangwa ko ari hagufi cyangwa ko ari harehare, bakaba bageze kure, ndabigenza gute? Kandi ku kigo nagitorotse, ntari busubire inyuma. Nanjye ndasimbuka njyayo. Ngiyeyo, inyengeri zirakanywa amazi atagira uko angana, ariko ndakubitagura, ndarwana, mfata icyatsi, icyatsi ndagifata. Muhumure, iyi 2024 mu bigeragezo murimo hari icyatsi Imana, haleluya, ntabwo umuraba uzabatwara. Hari icyatsi Imana yashize iruhande rw'ibyo bigeragezo. Sha, ndarwana n'amazi, umuraba urakubita, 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 cya cyatsi kiracika. Gicitse inyuma yanjye, mvuga nti birarangiye, ndapfuye.